ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri gasuku media tv na muhungu w'abanyarwanda jesu kizo mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi aho muherereye hose ndabasuza kandi mbifuriza amahoro y'imana akomeze abane namwe ngira ngo abantu benshi cyane tubana hano kuri Kasuku Media TV bo bamaze kubimenyera urunurubuga tugenda tubagezaho amakuru bagenda cicikana hirya no hino ariko maginga yanga yange bwo ndagira ngo twitangirire ahantu bita muri Republika iharanira demokarasi ya Kongo cyane cyane mu ruhande rwa Est. Guys, impamvu mbabwiye ko dushaka ko tuganira ku mutekano ndetse nibijyanye n'imibereho y'abaturage batuye muri Est ya Congo no kubera ko muri no minsi abantu mwese murabizi si byo wenda mwigira cyangwa se wenda musazwe mukurikirana na za radio na televiziyo hirya no hino ku isi murabizi neza yuko harimo hararangwa n'umutekano muke abanshi cyangwa se abantu benshi bahuriyeho mu kuvuga ko igihugu ubwacyo cya Republika iharanira demokarasi ya Congo nicyo giteje uwo mutekano muke ndetse kikaba kirimo kirakorera icyo bita massacre abari abavuga iki ururimi rw'ikinyarwanda bari mu rwego rw'abatutsi batuye hariya mu gihugu cya Republika iharanira demokarasi ya Congo. Na amafoto menshi ndetse n'amavideo mukomeza kugenda mubona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga agenda cicikana abantu barimo barakorerwa iyicwa rubozo abandi barimo baratemwa mitwe abandi barimo baratwikwa mbese bakabakorera icyo bita torture morale et physique mu buryo bushoboka bwose. Mureke wenda mbabwire nuko wenda twegwe bitemewe hano kuri YouTube kuba nazana amafoto n'amavideo y'abantu barimo barapfa cyangwa se wenda abantu barimo barakorerwa iyicwa rubozo hano kuri YouTube ntago byemewe ariko nagakwiye kuba nabizana namwe mukabireba ubwanyu ku giti cyane. Republika iharanira demokarasi ya Congo ugende duhereye wenda ku mukuru w'igihugu n'abandi bayobozi bato bato b'iki gihugu ubwabo nibo barimo baratera iki kintu cyubu bwicanyi ndetse no guhungabanya umutekano kw'abaturage batuye muri East ya Congo. Maginga yangaya ku bantu mwabashije kuba mwakandagira mu ishuri ngira ngo muraza kuza kubibona kanze wenda mbibereke kuri map kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa ibintu turimo turavuga kugira ngo wenda n'abantu batagira ngo turimo turabeshya. So maginga yangaya umujyi wa Goma ushobora kuba uri muri lockdown. Niba uri murareba ahangaha muri rompwe agakubo k'umutuku karakwereka ahantu hose M23 irimo iragira gute imbira controlling muri aka kanya cyangwa se ahantu M23 yamaze gufata umupaka winjira muri Goma. So aka karongo ka mbere hano munsi ahangaha ni Masisi M23 irimo controlling ahangaha hirya ubona na ahantu bita Kicanga. No M23 mira controlling no kuvuga ngo na muntu ushobora kuba yakinjira cyangwa se ngo ahasoke maginga yangaya bitewe nuko bashaka gucunga umutekano w'abaturage kubera ko leta irimo irarasa mu baturage mu buryo bukomeye cyane. So bakafata hano hantu kugira ngo leta kubera ko ikomeza kuvuga ko irimo irarwanya M23 ariko ikirasira abaturage bagashaka ko leta bakumira leta mu buryo bushoboka bwose kugira ngo itagaruka kuza kwica abaturage ngo babishyire kuri M23. Kano karongo kandi mubona hano na hantu bita Iminova abantu benshi barahazi abantu bazi muri Republika Demokarasi ya Congo ngira ngo Minova murahazi yuko naho ari ahantu akunda kuba havi ibiryo cyane mu buryo bukomeye cyane. So hano muri Rompo mubona ngaha ni ville de Sake ni Sake nyine uramutse uvuye Isake mu birometero 86 gusa ubumaze kugera mu mujyi wa Goma. So, nukuvuga ngo ahantu hamwe wonyine hagisigaye inzira ni Sake na Goma ahandi hose M23 imaze kuhafata. Republika ya la demokarasi ya Congo perezida wabo ndetse n'abandi basirikare bashinzwe iby'umutekano n'ibiki byose aho kugira ngo bagirane ibiganiro na M23 n'ibindi usanga ahubwo bibereye mu bintu byo kuvuga ngo bazana abamercenaire bazana abandi bicanyi bagire gute. Ku munsi w'ejo hari imirwano ikomeye cyane mu buryo bukomeye cyane ariko ibyabereyemo narebabwiye ari ukuntu abasirikare b'Abarundi bashatse kwambuka bacinzira y'amazi ibyababayeho kugeza maginga yangaya
njyewe ntago nabisubiramo. Ubwo bari bafatanyije n'ingabo za Sadeke, FDLR, Wazalendo, bose baza kuza kugwa muri ambushi ya M23. Ibyababayeho ubwo namwe murabitekereje. Mu Burundi ho abasirikare bari ku rugamba bakomeje kuvuga ko rwose ibintu bitameze neza cyane, n'abandi barimo baragenda batoroka, ndetse bagakomeza gusaba Perezida Ndayishimiye Evariste bamubwira ko rwose ave muri ibi bintu, bisubirira iwabo mu Burundi bitewe n'uko babona ko ibintu batazigira babishobora. Magingo ya nari niyicariye ngiye kubona mbona makuru angezeho ku munsi w'ejo, bashatse kugerageza ngo gutumbagiza drone, zino drone za DJI ni drone ubundi zisanzwe zifashishwa mu gukora ibijyanye n'amavideo. So iyo drone rero bayifashaga mu rwego kugira ngo batate bakamere barebe ahantu ibirindiro bya M23 biri. Ubwo ni ingabo z'Abarundi, ni ingabo za Sadeke, Wazalendo na FDLR arizo ntera hamwe, ariko abahungu cyangwa se intare za sarambwe nk'uko biyita bahise bayimanura barayimanyagura mu buryo bukomeye cyane. Kandi kabari akantu kangana gutya, aka drone nyine kaka DJI kabari akantu kangana gutya, so bahita bakamanyagura mu kirere rwose. Ndaza kuza gukora ibishoboka byose mbere kamafoto yako uburyo kameze bamaze gukamanyagura. Ariko ndagira ngo wenda mu minota ibiri nsigaranye ahangaha tunaganire mu gatoya nk'abantu basobanutse, cyangwa se wenda nk'abantu batifuriza igihugu cy'igituranyi kugira umutekano muke. Ubundi abarwana cyangwa se M23 tugiye gusuzuma dusanga irwanira iki. Tugiye gusuzuma turasanga M23 irarwanirira kuba hatarigize hubahirizwa amasezerano bagiranye na Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku bijyanye n'iriya movement yabo ya le 23 mars, ari naho havuye izina M23. So kugeza magingo aya ngaya Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'ubundi iracyakomeza kwirengagiza amasezerano bagiranye le 23 mars, bivuze ngo M23 kubera ko hari ibice bimwe na bimwe irimo iragenda ikusanya n'ubundi muri bya bice bivugwa ko ari ibice byabo bahora abo n'ubundi baburana umunsi ku wundi, bivuze ngo kubirekura bizagorana. Ikigomba kwemezwa n'ubundi nuko bagenda bakicara bakagirana na ya masezerano yabo n'ubundi akubahirizwa, atakubahirizwa n'ubundi namba rigakomeza. Uwitwa Tshisekedi rero we kuki akomeje kwigira intagondwa kugeza magingo aya ngaya ngiye ubimbajije, cyangwa se ubibajije n'undi muntu wari wese ufite ubwenge arakubwira ati ntago abizi. Tukibaza sasa uwitwa General Neve arashya yarurikiwe, niki cyihishe inyuma y'ino mirwano nawe akomeje kujya kwisukamo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo? Bamwe bakavuga ko yahawe amafaranga, abandi bakavuga ko General Neva nyine byivanze ari umuntu wihubukira biri aho ngaho. Naje kuganira n'abarundi benshi cyane twahuye, barambwira bati niba u Burundi hari ishyano bwagushije niba u Burundi hari ishyano bwagushije, ubwo ibyo nagakwiye gukomezaho mwebwe muze kuza kubikomerezaho mwoka byarabo. Sinshaka kugira ngo wenda bari giye ugaragara nk'ari njye watanze igitekerezo ngenyine, cyangwa se ngaba ari abantu babimbwiye bonyine ariko babibona. Ariko ndagira ngo namwe ubwanyu ku giti cyanyu muri comments zanyu mugire mutange igitekerezo, kuko jyewe sinzi ukuntu umuntu ashobora kubyuka mu gitondo ugapfa kwinjira mu bintu utazi iyo biva n'iyo bigera, kandi ugahita ufata uruhande ukanavuga ko rwose u Rwanda uruboramo ikibazo cyane
reko bafungira no mukeke wafungira n'indagara kubera ko wenda ibyo byari bibatunze ariko bikeka nyuma yaho ukongerwa komeza n'andi magambo akomeye cyane hari iyo umuntu yirengagiza ko ari president akagira ngara cyari umworozi w'inkwavu n'isasi ibintu bigaragara ni ibintu bigaragarira buri wese ntaga ari ibintu jyewe mpimbye izo ni imvugo z'aborozi b'amasazi abavumvu ntibashobora kuba bavuga mwene nk'ibyo njya numva na president Neva ahubwo ibyo ngibyo wamugani kubera ko twebwe tutazi isazi uburyo zororwamo naho zororerwa ushobora gusanga mwene izo mvugo ari z'aborozi b'amasazi ahubwo abazi bijyanye n'ubwo bworozi cyangwa se abaveterineri b'amasazi bagakwiye kuzatubwira bati rwose iyi nayo ni terme technique dukoresha mu bworozi bw'amasazi ngayo ngo ukorere iyi ni Katsuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jesu kizo wampaga icyogere mu nkuba umwami uw'abagore mukore subscribe cyangwa murorere.